Rwose yarabatoje, rwose yarabatoje. Bizire, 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 ndabizi barakugora, ndabizi. Bizire rata, bizire mwana, bizire. Ima, ima, cira, cira, we, cira mama, ima, cira, cira mama, cira akantu, cira kwera mama, kwera. Yego rwose, amashyi menshi cyane, amashyi menshi cyane. Turakoze. Arushije Shami. Shami rwose yari, ariko Simba yarashagawe cyane. Simbi yarashagawe cyane. Simbi. Rwose byiza cyane. Yereka mumbezeho rero. Nk'uko umusangiza w'amagambo yabivuze, nibyo koko mwaje hano muri runo rugo, babivuze cyari kibazanye, sinsubiramo. None n'ikibazanye hano uyu munsi kutwereka urwunguko, reka byo nongere bisubiremo urwunguko mwungutse. Burya iyo umuntu ari kubaka urugo, ashatse kubaka urugo, iyo amaze gushyikirana n'uwo warwubakanye, ikindi ashaka gukurikizaho ni igihe yumva ashaka. Iyo amaze kwishira kuko amaze kubona umugeni, yamaze kumubona, ikindi ashaka gukurikizaho yumva cyakurikiraho ni igiki? Ni igiki? Reka nkibabwire. Urubyaro. Iki wumva wakurikizaho gikurikira kuba umaze kubaka urugo ni uku Ni ukubyara. Kubyara. Urubyaro. Ni ukubyara. Ibyo byombi rero Imana yabidufashijemo, yabibafashijemo. Abana mwabyaye, uruhande rumwe, reka mbanze guhera yenda kuri mama w'umwana na papa w'umwana, ni abanyu, ni abanyu, ni abana banyu, ni abana bacu, ni abana b'umuryango, ni abana b'igihugu. Aba bana mwabyaye harimo abashobora kuzamera nkamwe cyangwa se yenda bakanisumburaho uko Imana igenda iha umuntu impano ze. Aba rero babashimye, kandi aba bana n'ubundi aho muri iwanyu hariya Kigali n'ahandi hirya mu burasirazuba hose muhafite umuryango. Aba bana rero nabo muri uyu muryango mukomokamo bafitanye isano, aba nyirakuru, aba se wabo, aba nyirasenge, uwo muryango mukomokamo, aba bana bamaze kugirana amasano nabo. Natwe rero uko turi hano, uko muri hano, hano iwacu, abana mufitanye amasano, mufitanye amasano. Eh? Bavuga se ngo uyu bapfana iki, uyu bapfana iki? Mwese uko muri hano mwese mufitanye isano n'aba bana. Akaba ari byiza rero kuba twungutse umuryango wa hariya ndetse n'uwa hano. Baza hano bitwa kwa sekuru, hari n'ahandi bafite kwa sekuru, hari aha bafite kwa ba nyirarume, hari n'ahandi bafite ho kwa base wabo. Ubwo rero ukaba Imana twashimira ko zino kuko mwabyifuzaga, twabyifuzaga, byagiye bikurikirana. Tubashimiye rero, twashimiye Imana cyane ko yashoboye kubidufashamo. Ikindi nashobora kubabwira ni uko kuba mwaje hano ni ukuvuga ko njyewe nta mfite akaguru kamwe, ariko aba ngaba aba muri hano, bari hano, imiryango iri hano nabo bafite amaguru, bafite amaguru, bafite. mwaje hano, nabo bafite ubushobozi bwo kugera iwanyu aho mwaturutse mu miryango yanyu, nabo bakababona, bakabishimira nk'uko natwe tugiye gute tubishimiye. Sibyo? Twabishimiye pe. Ndimo ndamwenyura nkabona ari ibintu biryoshye. Si uburyohe? Uryoherwe n'ibyo mudusanganye, uryoherwe na navuga se ko atari ubwiza mudusanganye, ko twaryohewe n'ubwiza bwanyu se mwe, natwe rero muryoherwe n'ubwacu bwiza mudusanganye. Ubundi biracyakomeza, reka bigabanyije gakeya, nitugera ahandi turongera yenda, nako si yenda, tugera ahandi hantu tukaganira, ariko tube tuvuye no kuri iyi ikenya ryiza. Ariko twangaga imvura, izuba ryo mureke turikunde, kuko mwabonye hari ahantu mwanyuze iyi imvura igwa haba hari kuzaba urutonde rwacu igashyira hahandi nta nzozi za nabwiye ngo iyo umuntu uzamubona imvura itonyaga ntazagire umuntu uzana inkweto nk'izi, uzazane bote bote. Murakoze cyane. Uyu musaza arakoze cyane, arakoze cyane, n'amashyi menshi, n'amashyi menshi cyane. Murakoze, ibintu bikomeje kuba byiza, bikomeje kuba byiza. Mu by'ukuri umuryango mugari wa Gaburiyeri, umuryango mugari wa Gaburiyeri rwose ndagira ngo mu ntwerere dushimire muzehe ku gikorwa cyiza cyane. Ati abana murabanzaniye, ariko ntabwo ndabareba gutyo gusa. Sinzi uburyo nagiye mbona afata icyo bita viza, umwe umwe wese yamukubitiye viza yiwe arayimushyikirije. Mu ntwerere dushimire uyu musaza nuko yagize neza. Mu by'ukuri none rero none y'umuryango na rero mwizerwe, ubutumwa urabushohoje, urumva rwose. Noneho tugiye gusaba uburyo dutereta uburyo hano twahiguriye, tugiye gusaba umuryango mugari bakwinjize mu muryango. Nanjye nubwo nari naragiye ngiye ku kazi, twigumire hano duce ingando rwose, bapfe kujya baduhemba. Hari ikibazo? Imana iguhe umugisha.